umuhanzi w'umunyarwanda wamenyekanye cyane ndetse wafatwaga nk'umwami w'injyana ya hip hop mu Rwanda yitabye Imana mu gitondo cyo ku munsi wa kane. Uyu muhanzi Joshua Tuyishime wamenyekanye ku izina ry'ubuhanzi nka Jay Polly yaramaze amezi agera kuri ane afunze. Yitabye Imana ubwo yaragejejwe ku bitaro bya Muhima mu mujyi wa Kigali, aho bivugwa ko yageze arembye. Ntabwo ariko hari hatangazwa neza icyabaye intandaro y'urupfu rw'uyu muhanzi. Benshi mu bakunzi be n'abahanzi bagenzi be bashinguwe n'urupfu rwe bavuga ko agiye akiri muto kuko yapfuye afite imyaka 33 y'amavuko. Mugenzi wacu Tim Ishimwe avuganye n'abahanzi b'abanyarwanda baba inaha muri Amerika. Didas Ntakirutimana uzwi cyane ku izina ry'ubuhanzi rya Mr D na Mickey Rowland Mutoni bamubwira uko bakiriye urupfu rwa Jay Polly nk'umuhanzi mugenzi wabo. Ubundi umuntu yapfuye urupfu ni ikintu kitamenyerwa na rimwe. Iyo umuntu apfuye abagiye ntabwo abazongera kumvikana, ntabazongera guhura n'abantu, ubuzima buhagaze. Ni ukuvuga ngo n'ibikorwa aba yarakoze bibaho, yego wenda yari by'indashyikirwa birakomeza bikavugwa, ariko urupfu rurababaza. Nk'ibyumva ufite ntabwo sinzi ukuntu nabikubwira, ntabwo nabyemeye. Cyane ko burya iyo umuntu atarwaye ngo umenye ko arwaye, kubera ko Jay Polly ni umuntu ukomeye, ntabwo ari kurwara ngo abantu ntibabimenye. Kumva gusa ngo umuntu arapfuye biragorana kubyakira, kwiza n'ubu biragoye kugira ngo abyumve. Mr D, uri umuhanzi ukorera ibikorwa byawo bya muzika no muri Amerika. Jay Polly yari mu Rwanda niho yanapfiriye. Abahanzi bashobora kugira byinshi bahuriramo cyangwa ahantu henshi bahurira, ari ibikorwa mwaba mwarigeze guhuriramo wenda nk'ibitaramo? Ntabwo twari tuziranye ku buryo bukomeye, gusa twigeze kuvugana igihe gitoya hashize igihe tukavugana, nyuma nza kubura connections, ariko ibihangano bye n'ibikorwa bye byose narabikurikiranaga ku buryo rwose umunsi ku munsi n'abagambo na ibintu byasohotse. Umuntu arakora, umuntu aritanga, yarakoraga ku buryo birababaje vraiment kuba umuntu agiye yakira umwana yarageze igihe cyo gukora no kunezerwa n'ubuzima bwe. Icyo gihe yaragezemo. Ubwo rero ntabwo twamenyanye, sinagize amahirwe yo guhura nawe, ariko twaravuganye. Nyuma yaho ntabwo twavuganye cyane, urebye ibyabaye nk'ibihagaze, ariko buri muntu ku giti cye agakora ibye n'undi agakora ibye, nkajya nkurikirana ibyo nkamenya. Benshi mu bafana ba Jay Polly cyangwa mu bakunzi be batangiye kuvuga ko urupfu rwe rusize icyuho muri muzika nyarwanda. Ibi nawe niko ubibona? Urabona ari iki kigiye guhinduka mu muziki nyarwanda? Niki ubona abahanzi bagomba gukora kugira ngo bazibe icyuho cya Jay Polly? Urupfu rwa Jay Polly ni igihombo gikomeye ku Rwanda no kuri muzika nyarwanda muri rusange, kubera ko ntawe uzazana ikirungo cya Jay Polly mu muziki nyarwanda. Buri wese agira umwihariko we, yari afite umwihariko, yari afite ikirungo ashyiramo ku buryo iyo yazaga umuvuga ngo ni Jay Polly uvuze. Ubwo rero hajemo icyuho gikomeye, ku buryo nyine biranagorana kugira ngo uvuge ngo ingo agiye kutubaza bazaziba icyuho cy'ugiye. No, ntabwo bibaho. Wenda muragerageza kugira ngo mwibagize abantu akababaro abateye, ariko ntabwo mu by'ukuri waziba icyuho cy'umuntu udafite impano ye. Impano ye yariye ni impano igiye nyine, biragoye kugira ngo umuntu azaziba icyuho. Umuhanzi mugenzi wawe uzamwibukira ku kiki? Nzamwibukira ku bikorwa byinshi yakoze. Kugeza n'uyu munsi nta wundi muntu uzakora ibyo yakoze. Yabikoze ku giti cye, abikora mu gihe cye, abikora nkawe. Buri wese azakora ibye, ntawe uzakora ibya Jay Polly. Ariko ntabwo navuga ngo nzamwibukira ku kiki, se ni iki byose. Maze kuvugana na Mr D, umuhanzi umunyarwanda ukorera ibikorwa bya muzika no muri Leta Zunze za Amerika muri Leta ya Ohio. Navuganye kandi na Mick Lowland Mutoni, nawe ni umunyarwandakazi uririmba utuye muri Leta ya Georgia. Nawe ntangira mubaza uko yakiriye urupfu rwa mugenzi wabo Jay Polly. Narumenye yesterday kuva kuri friend wanjye. Nabonye yapostinze kuri page ndavuga se ibi ni ibiryo, mubajije arambwira ngo yego nibyo. So byambabaje cyane, byambabaje kuba umuntu nk'uwo agiye akiri muto afite a lot of dreams nyinshi, inzozi. So jewe nkanjye byambabaje cyane. Na n'ubu ndakibaza ni iki cyatewe n'urupfu rwe ari mu bantu batangiye hip hop mu Rwanda. Urabona urupfu rwe rugiye guhindura
iki mu muziki nyarwanda? Oh, of course, ni legend. So abana bato bamureberagaho, icyo nzi cyo for sure, hari ibigiye guhinduka. Niki wumva uzamwibukiraho nk'umuhanzi mugenzi wawe niki? Jewe nakundaga music iwe, like hip hop uko naririmba byanshimishaga. Nari umufana we. Hari ubutumwa waha abakunzi be, ubwo ndavuga n'umuryango we ndetse n'abahanzi b'abanyarwanda muri rusange? Ubutumwa naha abantu bamukunda no gukomeza bakihangana, no gukomeza bagasengera famiye ye, no gukomeza kandi bagashyigikira n'ibikorwa bye, ntibazamwibagirwe. Mr. D na Mike Mutoni, abahanzi b'abanyarwanda bakorera ibikorwa byabo bya muziki hano muri Amerika, ndabashimiye cyane ku mwanya mwahaye Ijwi rya Amerika.